Nitwa Mukayiranga Marie Rose, ndi umudamu, ndashatse, mfite abana batanu n'umugabo. Ndashimira Imana rero kuri tariki 13 muri Saint André, turashimira Imana ko twagarutse ku mateka yacu ya Chapelle. Misa yabaye uyu munsi kuri twebwe ni ikintu gikomeye cyane. Ndabanza gushimira abasaseridoti badukoreye misa, Padri Chrysostome cyane, kuko ni umuntu wabashije kuduhisha muri Chapelle nk'uko mwabibonye, abasha kurokora ubuzima bwacu. Kuko kubona umuntu waguhishe amasogonda niyo yaba atatu byari ibintu bikomeye mu gihe cya Jenoside. Rero iyi misa kuba twamubonye cyane imyaka 27 ishize, twifuza kubona umuntu watugiriye neza, uyu munsi twanezerewe. Igitambo cya misa twakoze cyarimo amarira menshi cyane, kuko njyewe ndibuka ninjiye muri Chapelle ntabwo najyaga mbasha kuyinjiramo, ariko uko imyaka igenda ishira ngenda umutima wanjye ubasha kubyakira nkinjiramo. Twinjiye hano itariki 6/6 mu kinani cyapfuye itariki 6/6 ninjoro, turarana ubwoba bwinshi mu gitondo itariki 7. Twabashije gupfumura, nari kumwe na musaza wanjye n'uwo Mireye mwumvise cyane bavuga mu misa, yari umwana mutoya n'umugore we wari utwite inda nkuru y'amezi 6, kuko twumvaga abantu bahungira mu kigo cy'abapadiri nk'uko kera twumvaga ko umuntu ahungiye mu nzu y'Imana atabasha gupfa. Natwe rero tubasha gusesera hariya, hari ahantu hari ikintu cy'igihuru twinjiriyemo, twaturukaga ku mumena niho twari dutuye, ni hano neza inyuma y'iki kigo, Corotire ya Saint André irangirira ku mumena. Rero twabashije gupfumuramo turinjira, turaza twinjira hano muri Chapelle, harimo impunzi nyinshi cyane. Itariki 7 mu gitondo cya kare 12 twari twinjiyemo. Tumaze kwinjiramo rero byari inzira y'umusaraba. Impamvu urimo ubona cyane nitse imitima, nifuje kumva nakomera uyu munsi, ariko ubwonko buri kuri icyo gishya. Twinjiramo twasanze harimo impunzi nyinshi cyane zitagira urugero, harimo n'abana batoya. Nanjye ureba nari muto kunganuku, ariko nari muto icyo gishya. Twinjiramo rero muri Chapelle irunzemo impunzi nyinshi zitabarika n'abana batoya. Na hano ruguru ku gice cya ruguru cyo ku kiliziya cyarimo abantu benshi cyane. Dutangira rero inzira y'umusaraba, twinjirana igihunga cyinshi dufite ubwoba bwinshi. Itariki 7 turaramo, itariki 8 ariko Padri Chrysostome arwana no kuza kureba abana bato barimo, abaho aha amata, ababasha guha uturyo, arwana no kugira ngo imitima yacu itanogoka. Ku itariki 11 rero nyirizina tuza gusaba misa, musaza wanjye Rutayisire John wasigiye ubuzima hano, wapfiriye hano, aza kwegera padri amusaba ko yapfa umwana wamubatije. Mwabyumvise mu gitambo cya misa, padri ko yavuze ko habaye misa y'umwana bita Mireye, ariko yifuza ko iyo misa itacika kabiri. Nkeka ko uyu munsi twayishoje, koko itariki 11 habaye misa muri Chapelle dufite ubwoba bwinshi. Padri Chrysostome afite ubwoba atubwira ati, bakristo bavandimwe, sinzi icyo navuga, ariko roho yanyu iruhukire ku Mana, kuko yabonaga ko ubuzima bwacu burangiye. Misa yarabaye koko, bamaze kubatiza umwana, Marene we n'umumama uri hariya bita Mujara, bakajya bamubaza ibyo bintu nkunda kubivuga cyane. Kumwe abapadiri babaza ababyeyi babyaye abana muri batisimu ngo wemeye kuzarera uyu mwana mu Gikristu ya mihango yose. Mujara yarafite ubwoba bwinshi cyane, akamusubiza ngo padi nimba nkiriho murumva ko nta byiringiro byo kubaho twari dufite. Koko byagejeje tutarahazwa, barangije kubatiza umwana, grenade ziba ziraturitse, bahita bumva ko hari abantu barimo basenga. Hano twari turinzwe n'interamu nyinshi cyane, hari umukuru w'interamwe bitaga Kigingi niwe wari uturinze, ahita avuga ati harimo misa y'inyenzi. Ako kanya batangira gukubita ibisasu hariya, urumva padiri yari imbere, twese nta n'umwe wamenye aho aciye, buri muntu wese yagiye asohokera mu nguni zitandukanye. Padiri ntiyarekeraho, iyo aba n'undi muntu yari buvuge ati nimunsohokere mu kigo, bigeze urumva babaga nk'abadukanga hari bakubitamo ibigrenade ngo tunyanyagirike. Bigeze ninjoro atangira kutugabagabanya ngo tujye mu mashambure hejuru, ubwo ni itariki 11. Itariki 12 rero
twari tumeze nk'abantu biteguye urupfu kuko twarabibonaga ko bimeze nabi. Abagabo baturimo ndashimira cyane, nkunda kubivuga, hari umurasta bitaga Rasta, twamwitaga Rasta. Niwe muntu wabashaka kugenda yinjiza abantu hano muri Saint-André akajya atera amagrenade akinjiza impunzi. Itariki 12 Rasta abwira abagabo bari baturimo ati mwikongera kurara mu byumba, njyewe ndi inyuma ndimo ndumva ko mugiye gushira. Ati rero mwishira ngo mushirane n'abana batoya, mushirane n'abakobwa, mushirane n'abamama, musohoke mujye kwirwanaho. Baragenda bakora inama itariki 16 mu gitondo. Mugiye barimo bakora inama bari mu gashyamba, hari abagabo basohotse bagiye kubona hari imodoka ya minwari yinjiyemo hano, hari famiye yari tunze umukobwa wabo ariko afitwe n'umufaransa, noneho baza kwevakiwa iyo famiye, binjiramo bashaka iyo famiye. Noneho ngira ngo interamwe zibonye ko minwari itangiye gushaka nkitwara impunzi, nibwo rero twahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Ro 13 kuri itariki saa 8 nibwo twari duhuye n'ikintu gikomeye cyane. Interamwe zavugije amafirimbi, ibintu biracika, imihoro, urusaku, impiri. Uwo munsi nabonye hano isi itugwiriye, tubura dutabara. Barinjira, noneho babagabo bari inyuma babonye ko hinjiyemo abantu benshi, bamwe basubira mu bihuru bariruka. Musaza wanjye yari afite umugore atwite, afite n'umwana muto y'uwo Mireye. Aravuga ati ndiye umugore wanjye. Mireye niwe wari imfura, yari afite umwaka, ari umwana wiga gutamba gusa. Umutoya ubu uriho bita Divine, ndashimira Imana ko abo bana bariho. Ni abakobwa beza cyane bariho, ndashimira Imana. Ari uwo wari mu nda ufite amezi 6 mama wamutwite ariho. Ari Mireye uwo nguwo ariho, na mama we ariho. Noneho musaza wacu aravuga ati ngiye kurya umugore wanjye. We aho kugira ngo yiruke ajye mu gihuru akurikira abandi basore, wagaruka imbere hano mu mashuri. Aragaruka afite ubwoba bwinshi cyane, arinjira arafunga urufunguzo araruhisha, arujugunya munsi y'igitanda. Arababwira ati dusenge, birarangiye amafirimbi, interamwe zamaze kwinjira. Njye rero kuko mfite umugore hano, nanze kwirukankana n'abandi, ndaje ngo dupfane, utabona ko nkuriye ku munota wa nyuma. Ndabyibuka ntibyari byoroshye, ntabwo byari byoroshye. Twinjiye munsi y'ibitanda, bashoboye kwinjira kuko we yari muremure cyane, ananirwa kwinjiramo. Umugore we nawe urumva yari atwite inda nini, ntabwo byari byoroshye. N'akana ka Mireye k'umwaka bitoroshye, ari wa kari katangiye kurira, gafite ubwoba, gahamagara papa, papa. Yari wa mwana utangiye kuvuga papa we, urumva yavuga papa we tukamupfuka umunwa, ntabwo byari ibintu byoroshye. Tugiye kubona tubona barinjiye mu kigo hano mu mashuri. Ndabyibuka ko narungurukiye mu idirishya nshaka kwiyahura, mvuga ngo reka nsimbuke, kuko twari muri etaje, mvuga ngo reka nsimbuke ngwe hasi nsandare, aho kugira ngo nicwe n'izi mpiri zitangiye kwinjira, kuko tayari hasi bari batangiye gutema, harimo abana b'abasore benshi batangira nko kwirwanaho ngo bajugunye amagrenade, harimo abana b'abasore benshi batangiye kujugunya amagrenade. Noneho tugira intambara ikomeye, tugira urupfu rukomeye cyane. Barinjira bazamuka mu mashambure, noneho bageze kuri shambure yacu, ubwo abantu baraborogaga hirya no hino, batangiye kubatema, batangiye kubakura mu mashambure. Abasirikare uzakubwira ngo hano yishwe n'isasu ni ibintu bitoroshye. Abishwe n'amasasu nabo basohoye, harimo musaza wanjye yagiye avirirana bamaze kumukubita ikintu cy'inyundo, ubwonko bwe bumera nk'ubusandaye, arandeba arampepera. Noneho kuko njye nari bucuri wacu, urumva kubura musaza wawe ni ibintu biba bitoroshye. Ndabyibuka ko barimo bashaka gupusa ngo bafungure icyumba cyacu, twe twanze gufungura, ariko izindi mpunzi zose bazigejeje hanze. Oya, ntabwo bagize ko hari umuntu urimo, bararungurutse gutyo. Urabona utu tudirishya two mu mashuri, n'utudirishya tw'ibirahuri, baratukiriye baratumanura gutya. Umusirikare umwe ahita abona John, yari umuntu uri remarkable cyane, aramubwira ngo ngo jyo musaza wanjye. Yari umuntu uzwi cyane, urumva kiriya gihe umututsi wabaga ari umuntu uri remarkable, yabaga azwi cyane. Baramubona ngo John uracyariho, uracyariho nawe koko.
arabari baraceceka ngo gufungura aravuga ati nta nta rufunguzo mfite urumva twese twe twamaze kwihinda mu bitanda ari usigaye yicaye hejuru n'umugore we ko atakwirwagamo umwana warimo kurira twa namuryamiye cyane aboroga avuza induru umugore wari munsi y'igitanda agaragurika ninda atabasha gukwirwamo bitoroshye musaza wanjye ramira nk'abaye igitambo aguma hejuru ngo bamubone abari we babona wenda twe batureke barangije ati mufungure kubera ubwo batuyoberwa twataye urufunguzo ndabyibuka ko bahise bacisha yahise avuga umusirikare umwe aravuga ngo murabona agasuzuguro k'inyenzi ngo aranga no gukingura ndabyibuka Padiri Chrysostome aho ntarahagera bari bamuzanye bamushyira mu kigo hariye hagati ngo urabona inyenzi zawe zose ucumbikiye Padiri arababwira ati ndabinginze ni mumbabarire he kugira amaraso mumenera hano ndabaha amafaranga mfite n'inka z'imbyeyi ndazibaha ariko mwimena amaraso y'abantu bampungiyeho ngo uratinye ukavuga ibintu nk'ibyo ati nahungiweho n'abantu nge ntabwo konzi nahungiweho n'abantu ntabwo nari bubasubize hanze ndabyuka ko bari bamushyize hejuru hariya bamukikije bamwereka bati tugiye kubikora noneho bireba ariko ubwo abana b'abasore hasi barimo babatema ubwo rero ngarutse kuri chambre yacu twanga gukingura nitwe twasigaye twananiranye abandi bageze hanze ndabyibuka ko bari bahise bavuga ngo mujugunyemo grenade shaba abantu bikutugora mufungure grenade mujugunyemo ndabyibuka ko mama Mandine kuko we yari inyuma yahise azarungurukira mu idirishya ati bagiye kuba twikiramo ati musohoke ako kanya ni nk'Imana yabikoze umusirikare ahita avuga ngo yanywe ahita yigizayo intera hamwe bagiye kutujugunyamo grenade ahita mwigizayo yinjiza imbunda mu idirishya arasa musaza wanjye ndabyuka mbonye Imana igikora ibintu bitangaje mbonye agiye kurasa musaza igitanda nari ndimo nari munsi ye noneho mbonye umusirikare atunze imbunda numva ngize ubwoba ndaturumbuka mva muri cya gitanda nari kuko nari munsi ya musaza wanjye ndaturumbuka ndongera njya mu kindi gitanda cyo hirya isasu rimaze gufata musaza wanjye ahita rimupfumura ukuguru rirambuka rijya munsi y'igitanda hahantu navuye rihita risanga umukozi wacu wadukoreraga rimushwanyuza ikibero aho naho njya mvuga ngo mana warahabaye nanjye najyaga kujyana na musaza wanjye ako kanya bahise barasurugi rwacu umuryango urakinguka noneho twinjiramo baradusohokana baturyamisha hano hejuru ni ukuvuga ngo abagore n'abakobwa uwo munsi ro 13 yari itariki yo kwica bari bafite itegeko ngo ryo kwica abagore ryo kwica plutôt abagabo nta mwana w'umukobwa bakozeho nta n'umugore bakozeho noneho twebwe igihano baduhaye baturyamishije hasi hano hejuru bagenda badukandagira ku migongo urumva umugore wa musaza wanjye yari atwite inda nkuru ibaze Imana yo mu ijuru ukuntu ibaho gukandagira ku muntu utwite inda y'amezi atandatu inda ntiyivemo ni imbaraga z'Uwiteka badukandagiye hejuru musaza wanjye we bamugumana muri chambre baramukubita umutwe barawushwanyaguza abandi bo bari babasuhuye kuko yari umuntu muremure cyane ugaragara nyine nk'umuntu w'imfura icyo gihe niko byavugwaga noneho baramusohora bamusohoye bamugejeje nk'imbere yacu twese twari turyamye twubitse imitwe amaraso ni ikintu kibi numva birananiye mpita ntunumbuka ndahaguruka mbona bonge bamukubita ikindi kintu mbona ubwonko bumeze nk'ubugwa hasi yari yambaye amasogisi urumva mu kuguru yari yarashwe avirirana ndangije numva kuvukana ni ikintu gikomeye numva naniwe kwihangana mvumbuka muri abo bantu bari baryamye nshaka kumukurikira ngo batwicane noneho mpagurutse umwana we papa mama we akamupfa ku munwa noneho arahindukira aradupepera iyo sinye numvirana nishye atupepe barongera baramutema numva birandenze noneho mpita mfata umusirikare gutya ndamubwira nti wambabariye ukanyica ko mfite amafaranga menshi ariko nta amafaranga nari mfite yari sinye yo kugira ngo mutere umujinya ahita ndasa mfe nishwe n'umupanga kuko hasi bari barimo gutema abahungu b'abaroga Prosperi asohoka acunga gutya intera hamwe aba yinjiye mu mirambo yigerekaho intumbi noneho Imana kujya imenya guhisha
murabona uburebure bwa Prosper iyorosa w'intumbi uko batemaga bagira ngirango nawe yapfuye amaraso amugwaho noneho wa musirikare uko mufashe gutya ambwira ngo ufite amafaranga angahe ngira gutya nkora mu drinks nari nambaye nukuri kose nta amafaranga nari mfite sinzi imana yampaye igicari cya 50 nari mfitemo mba ndakimuhaye gutya ambwira ngo ngurabona ngo ibitutsikazi ngo uburyo byirata ngurabona n'uyu mwana ungana gutya kigenda mfite imyaka 15 urabona ngo iki gikobwa ngo agasuzuguro kacyo ngurabona ugasanga njyewe ngo majoro w'igihugu nkwiriye 50 francs agira butya arandeba ngo 50 francs ariko mu by'ukuri nari ntegereje kugira ngo ahite agira ngo po nibyo nashakaga nkurikire musaza wanjye ko musaza wanjye bamutwaye inzira mbi cyane aha hose bamuzamura n'abandi basore harimo umusaza wa mama Mandi n'aborogarira harimo abandi basore benshi bo kumumena hano bavuze induru mana yanjye twagize itariki 16 mu buzima kuba turiho tukivuga n'ubuntu bw'Imana noneho ayitaransonika na cya cyuma cyo kumbunda kimwe bita bayonete arakincinga gutya n'umujyangiraho agakovu ngo genda ngo urajya kugwa ku bandi yanga kunyica ndagaruka ndira njyama muri babakobwa harimo abasirikare baragaruka barongera badukandagira ku mugongo ubwo hasi niko barimo gutema twebwe badukandagiye ku migongo barangije batangiye saa 8 bikuye saa 12 basaza banjye barabatwara n'abandi bagabo benshi noneho bageze hariya kuri porta iriya mirambo mwumvise bavuga mu kiriziya hariya ngo yari imeze nk'amasteri hano imbere ya portaye bashyizeho abo bagabo bahabagejeje nta musaza wanjye nkeka ko we byari bimeze nk'ibyari byarangiye barangije bagira gutya barabarasa wumva bari barushye ntaramwe zari zarushye noneho abasirikare bararasa urufayo turimo tubyumva tugiye kumva twumva abantu ngo ce turavuga ngo abacu bararangiye interamwe icyo zakoze zagiye zisubiramo nyuma zihorahoza niko babyitaga zirahorahoza rero itariki 16 n'urwo rugendo twagenze turara muri izo ntumbi turara muri ayo marira turara muri iryo shavu harimo abahungu batarashiramo imyuka badusaba amazi nta hantu dushobora kuyakura ngo tuyabahe turara muri ako gahinda itariki 14 rero mu gitondo bagaruka nimugoroba ndabyibuka hari nimugoroba nka saa 10 baragaruka kugira ngo noneho abakobwa barimo baturobanure batuviyore abo bagira abagore babatware Imana irongera itanga igitambo cy'inka icyo gitambo kigeze kuvugwa mwacyumvise ndabyibuka ko twagiye kumva twumva amafirimbi aravuze turavuga ngo noneho finali ni twebwe baraje kuturangiza tugiye kubona Imana itanga igitambo cy'inka tubona hari inyuma hari inka z'imbyeyi tubona hari inka iturumbutseyo interahamwe zirabanza ziravuga ngo ariko ko dusigajemo abakobwa n'abagore reka tubanze twiririre inka twarabyumva urumva ibishuri byari birangaye turi mu maraso ibidirishya byamenaguritse mirambo tuyicayemo ari turi mu buzima butabaho bw'urupfu koko hari mu gihe cya pasika kuko nkeka ko twagize inzira y'umusaraba ya Yesu tujye kubona tubona inka barayitemye barayitemaguye bayitema bayirwana bari abantu ngira ngo hari igihe njye nibaza ngo ariko se wa mana we bari abantu bari ibisimba bari iki icyo kintu n'ubu njye ngitekereza nibaza ngo bari baremwe bate kiriya gishye ariko Imana yemeye ko turokoka inka barayitema bigeza nk'aya masaha tubareba botse inyama barangije ngo reka twitahire ngo tuzagaruka ejo itariki 15 ngo kubahorahoza iryo joro Imana izana igitambo cy'inkotanyi inkotanyi ziratwiba hano kugira ngo binjiremo rero bafungure badukuremo nabyo byarwara urundi rugamba twatuzi ko ari interamwe zigarutse kutwica kugira ngo noneho badukure mu mashuri rero byabaye indi ntambara bakavuga turi inkotanyi tukababwira ntabwo tuzi inkotanyi tukumva ko barimo barwana no kugira ngo twemere ko inkotanyi tuzizi noneho dupfe nabi turabyanga Imana yo kabyara haza kubonekamo musaza umwe wo mu bantu twari turi kumwe
aragenda akuramo ingofero, urabona bari bafite tura dushapo twabo twe dutandukanye n'ibindi, bafite n'ibitenge bahambiriye mu nda na za boti. Barangije umwe arivuga, ahita yivuga izina rye, mushiki we aramumenya, niwe rero wahise avuga ati ni inkotanyi. Twese twumvise abantu bajya bavuga ngo tuzi Imana, ariko nkeka ko inkotanyi za umuntu utavuga ngo inkotanyi ni igitambo Imana yatwohereje ngo natwe kiturokore. Turashimira Imana rero iryo joro batuvana hano mu mashuri ninjoro, noneho tufite impunzi nkeya padiri yahishe. Turababwira tuti hari abantu mwa basigaye kwa padiri, nimutubabare nabo mujye kubakurayo. Hari harimo na muramukazi wanjye bita Emerance, nawe yari muri izo mpunzi padiri yabashije guhisha mu kigo cyabo. Bagiyeyo gukomanga, padiri yanga gukingura, avuga ati ni interahamwe zije kuntwara abantu mpishe, banga gukingura. Urumva rero inkotanyi zabaga zifite amasogonda makebaze, kuko njya nkeka ubwenge bwabo bukandenga. Twabohowe n'inkotanyi, niba zari nyinshi ntizarengaga 20, kandi ziciye ku mubariyeri. Hano twari dufite bariyeri kugira ngo tugereho hano, byabaga biri ku mibare. Kubona rero bashobora kwinjira, n'ubu tujya twibaza aho baciye bikatuyobera. Barangije rero urumva bananiwe gukingura, byabaye ngombwa ko badutwara, turabasiga babandi. Twamanutse ninjoro saa tatu z'ijoro, tumanuka Rwampara mu nzira y'inzitane, tuzamuka hejuru Majerwa Gikondo kugira ngo tuzamanuke Majerwa hejuru ngo tugwe muri kaburimbo. Hari bariyeri ikomeye yo kwa Habyarimana, twararashwe aho twaharyamye nk'isaha yose. Hari n'inkotanyi zahasize ubuzima zirapfa, noneho batangira kuvuga bati abo tubohoye bagiye kutugwa mu maboko. Turaryama bararasa, twamaze nk'amasaha 2, noneho mu by'Imana barongera baratumanura tugwa muri kaburimbo hagati. Turazamuka tugiye guca Kicukiro ngo dukomeze kwa Rando, aho naho hari bariyeri ikomeye. Njya nkeka ngo ariko bashaka kutujyana CND. Tugiye kuzamuka Kicukiro birananirana, nabwo hari urugamba rukomeye. Imana irongera ibaha ubundi bwenge. Harimo abana benshi bazi inzira z'igisambu twacamo. Ndabyuka ko twaciye muri kira gishanga cya Kicukiro, harimo indake zo kwa Habyarimana. Rwose njya mvuga ngo Imana yarahabaye, ukuntu iyo Mana yasinzirije abo basirikare bari mu ndake tugacamo. N'ubu iyo fenomene sinjya mbasha nayo kuyisobanura. Duca mu gishanga cyo cya Inirake, bigiye nko kuba mu rukerera, batubwira bati mwihute bugiye kudukeraho tutageze aho tugomba kubajyana. Tucamo turambuka, ariko twari turushye. Mwumve kuva hano wagira ngo ugenze nk'umwaka wose, urumva twari tumaraze iminsi tubabaye duhangayitse no kurya bitoroshye, duharira abana batoya. Turazamuka tuca muri icyo gishanga tugera CND mu gitondo bukeye. Ndashimira Imana rero ko tukiriho kandi tukivuga amateka yacu, kandi tuzaguma tuyavuga iteka ryose. Iwacu twari abana batandatu, hari basaza banjye babiri, Rutayisire John na Rutayisire niwe waguye hano muri St Andre, hari n'undi bitaga Deo, hari n'undi bitaga Inosa, hari n'undi bitaga Beatrice. Beatrice we wenda reka mbabwire gatoya, Beatrice we yapfuye muri 1993, urumva ko twatangiwe kare. Baramufunga mu byitso, bamugaburira irangi, bakajya bavuga ngo Abatutsi bakunda amata, bakamukorogera irangi bakamuha bakamunywesha, ngo Abatutsi bakunda amata bamunywesha irangi. Beatrice w'93 we aza gupfa yafunguwe muri cya gihe cy'ibyitso, igihe cy'igitero cya Rowiti cyo mu Ruhengeri. Yari afungiwe mu Ruhengeri, bamufunguye nk'uyu munsi Rowiti ba nk'ejo. Afunguwe yamaze nk'ukwezi kumwe, ararwara umwijima uraturika, warapfa muri 1993. Murumva ko twatangiwe kare. Papa nawe yari dogiteri, yari umuganga, nawe baramwica, mama baramwica. Basaza banjye abo babiri baguye hariya I Nyamirambo bapfuye muri 1993, hapfuye uwo Beatrice, abandi bapfuye 1994. Ubu dusigaye turi abana babiri, ninjye wari bucura
duske turi abana babiri hapfuye abahungu batatu n'uwo mukobwa wapfuye 93 urumva ko twebwe twatangiwe kare twarafunzwe mu byitsi wacu turatotezwa ariko imana ishima ko turokoka nasigaranye na mukuru wanjye umwe bita Mukayisire Marie Jeanne ninjye wari bucuri wacu ariko ndashimira imana ko amashami yanshibutseho mfite abana ntabwo umuryango wacu wazimye